과 일하고 있는데 아가 누구 여보지? 타코나 그룹 리미티드. 타코나 그룹 리미티드 이런 거 인데 나서 피가로 가고 니가 니코 자가 이코 디오라 파반자 고코라 프레젠테이션 당가시 피디라나 우코트라 안가 그런 거 이제 그런다 내자 니마 체르는 게 아니 파 이런 건다 신이나 조금이 저인다 이제 그리가 되지만 이제는 오픈이 된다 이제 두세 국가를 지나는 거인다 그래서 두세라니 murakoze nanjye nitwa Uwimana Francis nkaba nzwi ku izina rya Fireman ndi umuraperi w'umunyarwanda murakoze murakoze cyane nanjye nitwa Abijuru Théophile ariko ndi umuririmbyi nkoresha amazina ya Juru Kaifa murakoze cyane muri rusange turi hano nka Takona Media Entertainment ku mwihariko wa Takona Music nka lebo yakiriye umuhanzi mushya Fireman murakoze ariko hagati aho kuko turi kumwe na mugenzi wacu wo muri Kiran ni bandarore muri kubona byanditseho mu ijambo twabwira nayo impamvu ari hano gusa ndashe ku ntego ku ngingo hari hano nk'umufatanyabikorwa wa Takona Music ni ukuvuga ngo kugira ngo rebo ibone ubushobozi ibone uko ibasha kwita kuri Fireman birasaba ngo habe hari abandi bantu bashobora kugenda badushyiriramo imbaraga bashobora kudufasha bakaduha ahantu nk'aha umuntu atwicaye bashobora kudufasha muri bwa buzima bwa buri munsi nawe nagira ngo nawe agire ikintu ababwira noneho dukomeze gutya murakoze nongeye gushimira abafatanyabikorwa bacu aribo banyamuryango ba Takona nanjye nk'uko nababwiye amazina yanjye ni Ingabire Alice nkaba nshinzwe marketing muri Kirani International Company Limited cyangwa se iyamamaza bikorwa Company International Kirani International ni kampani ikora ibintu bitandukanye ibikoresho byo mu nzu ibyo mu biro byo mu rugo harimo na za matera zo kuryamaho ubu rero Takona n'abafatanyabikorwa bacu kuva twatangira gukorana twabonye umusaruro mwinshi cyane twishimira gukomeza gukorana nabo ni abafatanyabikorwa beza batuma izina ryacu rimenyekana tugera kure kubw'ibikorwa bakora kandi natwe hari ibyo tubafashamo nabo bakakomeza gutera imbere mu bikorwa byabo murakoze ubwo ndakeka wenda nk'umuntu waba ufite ikibazo cyane cyane cyo kubaza Fireman ko niwe utaraha ijambo cyangwa nawe cyabwira sinzi ya murakoze kwa Fireman nk'uko nabitangiye bivuga nk'uko bagenzi banjye SID yabivuze muri Takona ngira ngo na madame kuko abivuze muri Kirani hamwe na Juru Kaifa nk'uko yababwiye turi hano ku rwego rwo gushyira ahagaragara amasezerano njyewe nka Fireman nagiranye na Takona bo icyo navuga nk'uko babibasobanuriye icyo nakongeraho ngira ngo nk'uko mubizi gukorera hamwe nibyo bizana insinzi kwa ubwo rero nk'uko muri kubona muri Takona mukabona Kirani
mukabona Fireman kugira ngo tutakubonana n'aba ngaba na Kirani na Fireman ubu ngubu tujye kuba umuntu umwe. Ikiduteranyije hano rero ni amasezerano, ni ugushyira ahagaragara amasezerano twagiranye tugiye gukorana. Ni amasezerano y'imyaka itatu, tukaba tuzajya dukorana mu bikorwa bitandukanye, bakanafasha mu bikorwa bijyanye no kuzamura iby'imiziki yanjye muri rusange, tugatezanya imbere. Ubu birumva ntabwo ari ukumfasha gusa, kumfasha ni ugufashanya, kuko hari ibyo bamfasha nanjye hari ibyo mbafasha, ubwo rero tukazamurana. Ndatekereza yuko ntabwo ushobora gukora ikintu kitagira inyungu kiramutse nta nyungu wakihorera. Ubwo rero niyo mpamvu ibyo ari byose hari ibyo bambonamo, hari inyungu bambonamo runaka, nanjye rero hari izo mbabonamo, tukavuga tuti reka dukorane. Ubwo rero nk'uko yari babwiye Kirani ni abafatanyabikorwa ba Takona, ubwo ni abafatanyabikorwa kwa birumvikana, hanyuma nanjye nkaba nasinya amasezerano. Ubwo rero tukazaba dukorana mu bikorwa bitandukanye byo gutezanya imbere, maze bakamfasha mu kuzamura umuziki wanjye, nanjye nkabafasha mu kuzamura ibikorwa byabo, tukazamurana kwa muri rusange. Murakoze. Ubwo nimba icyo wenda kugira ngo tutabuze wenda mwifuzaga kumenya urebye umwami n'uwami. Murakoze. Nk'uko bivuze mbere nakoraga umuziki njyenyine nitebera byose, nk'uko tujya tubivuga muri slang, ngira ngo ndi umunyamuziki muraza kunyihanganira muri vocabulaire zimwe na zimwe, ariko ndagerageza narapevera kivyamo. Ariko gukorera hamwe inyungu mbibonamo, first of all abo bantu mukoranye ubwabo nabo baba bagiye mu mubare w'abakunzi n'inshuti zabo zikakumenya, baba bagiye mu mubare w'abakunzi bawe n'inshuti zabo zikaba abakunzi bawe. Icya kabiri, hari ibintu byinshi cyane utakwishoboza nk'umuntu umwe, hari ibintu byinshi utakwikorera nk'umuntu umwe. Ngira ngo umuhanzi ntabwo naba ndi umuhanzi mfite inshingano zo kwandika indirimbo, zo kurikodinga indirimbo, zo kwishyura studio, zo kumenyekanisha indirimbo zanjye ku maradiyo n'amateleviziyo mu bitangazamakuru nyine nk'uko ku ibihangano n'itangazamakuru, zo gushaka akazi umusaruro nyine muri ibyo bihangano, zo ku be n'ibintu byinshi cyane umuhanzi atakwikorera, gukorera opportunite yo kurema akazi mu buryo bumwe se cyangwa ubundi, gushaka ibiraka, ibintu nk'ibyo, ntabwo ibyo byose umuhanzi yabyifashamo. So rero ndatekereza ko icyo bazamfashamo abafatanyabikorwa bo yewe nzajya nkora indirimbo nk'uko bisanzwe, indirimbo nziza ifite karite nziza, icyo bazamfashamo bakampa aho gukorera indirimbo, bakankorera indirimbo nziza audio, bakankorera video nziza, ibyo ni bibiri. Ikindi cya kabiri bakamanaginga kwa kundi hari umuntu ukeneye ko dukorana cyangwa se itango runaka cyangwa se n'akandi kazi ko ariko kose kajyanye n'iby'umuziki wanjye, akavugisha management, kuko ntabwo biba byoroshye kuvugisha umuhanzi ngo byose abikorere icyarimwe abimanaginga nk'uko natangiye mbivuga. Ikindi ni ukumfasha mu buzima busanzwe, burya umutwe umwe ntabwo wigira inama, umutwe umwe wigira inama yo gusa, ariko bifite navuga ko ari nk'umuryango nungutse, kumfasha mu buzima busanzwe mbese mu buzima bwa buri munsi. Ubwo rero urumva ni undi muryango mba nungutse, ngira ngo ubonye abantu bagufasha ibyo yenda wakoraga by'itishobozaga, ukabona n'abandi bantu bakongereraho imbaraga zabo batari umwe batari babiri, icyo gihe bitanga umusaruro uko byagenda kose ntabwo bimeze nk'uko babyikorera urumva. Urakoze. Emmanuel Murerigiye, reka
tanze kugusaba ko yatubuze ko open ko akenshi yo tujye kuganira gutya ariko nano uvuga ko bikubiye mu masezerano kandi bikubiye mu masezerano byo biba ari by'abantu babiri ariko y'amasezerano atagenze neza birangira tubimenya urugero natanga Fireman arabizi ejo undi mugenzi Jay Polly yasinyiye muri Demen tuza kumenya ko bari baramwemereye kujya bamukoreye indirimbo zingahe mu gihe collabo international zingahe mu gihe kingana gutya kandi mbere babiduje mu buryo buri detaye mwadufasha kutubwira ibyo mwemereye Fireman kujya mumukorera mu buryo bwa muzika ibindi bitari bya muzika byo wenda nimushaka mubyibarire hakujya muzika mu bitubwire murakoze murakoze cyane nkuko yabibwiye ku buryo bwa muzika umuhanzi ikintu cya mbere urakenera cy'ibanze ni production twamwemereye kujya tumutunganyiriza indirimbo mu majwi no mu mashusho ariko nkuko wabivuze mu buryo bw'idetaye ntabwo twashyizeho ngo turagukorera indirimbo imwe ebyiri eshatu cyangwa se ngo turagukorera ngo mu mahanga ngomba gukorana n'abahanzi bangahe ahubwo twebwe intego dufite muri mu masezerano harimo n'intego ni izihe ntego z'aya masezerano harimo noneho kuzamura wa muziki wo nkuko yari ari kubivuga ni ukuvuga ngo we nk'umuhanzi koza irimo yindi nigaragaza ko igihe rebo itubahiriza amasezerano yagiranye n'umuhanzi bizagenda bite ese umuhanzi w'igihe atubahiriza amasezerano yagiranye na rebo bizagenda bite we nk'umuhanzi mu gihe tumusezeranije iterambere ry'umuziki we ubwo tuzi iterambere si mu rwanda gusame n'izo korabo zo hanze ziba zikenewe nabona y'amasezerano ejo twamwemereye tumusezerano iterambere akaba ntari kurigeraho hari icyo amasezerano avuga kuba twebwe tutari kohereza inshingano zacu so azohereza iyo koze iri mu masezerano igaragaza uko bigenda igihe tutohereje inshingano zacu ariko nk'uko mwarimu bivuze ni cyo kintu twirinze cyane twebwe twashyizeho intego iri generale yo gukora cyane no guharanira guhora niba aho twari turi ejo hashize aho tubona naho ejo hazaza turaba turi hehe bitandukanye kurusha uko twabivuga mu mibare ngo turakora indirimbo eshatu zimeze gutya oya ishobora kuba eshatu cyangwa bikaba n'icumi bitewe n'uko akazi kari kugenda murakoze wenda mwabaye nk'ababisobanura neza ariko wenda reka asabe mubisobanure cyangwa mubishimangire igihe nitwa bava muri Inyarwanda tuzi ko ubu ngubu dufite amarebo menshi buri bamwe muri bashya muje ni byiza wenda ni ikintu n'intambwe ikomeye ni uwuhe mwihariko wayo kuko tuzi ko mu gihe gito abahanzi bashobora kujya muri reba ariko ugasanga bagiranye ibibazo runaka nk'uko mwahoze mubikomozaho mwibwe umwihariko muzanye wo gufasha uruganda rw'umuziki ni uwuhe murakoze cyane nk'uko yatangiye abibabwira umwihariko wacu nagira ngo abonye ko twe dutangira ntabwo tukora umuziki gusa turafite n'ibindi bikorwa dushatse kuvuga ko icyo dutekereza ni icyagirira umumaro Fireman mu muziki ariko noneho kikaba cyanamufasha no mu buzima busanzwe nk'uko yavuze tageti yacu cyane ni ugupromotinga wa muziki ariko ukaba nyuma y'igihe runaka ushobora kumubyaza umusaruro no mu buryo burambye ari nayo mpamvu ngira ngo wenda kuko iminsi izagenda ishira muzayibona ntabwo dufite gahunda yo gufata abahanzi benshi cyane ngo tubashyire muri rebo turagira ngo noneho dukorane n'abahanzi bake dushobora kwitaho dushobora urabona iyo ufite abantu benshi kuba manajinga biragora kubitaho bikagora bamwe bakaryamira abandi ugasanga niho akenshi ibibazo bikunda kuba wasezeranye wenda umuntu ngo nzagukorera iki ukaba wagikorera undi utari wa wundi wagisezeranije umwihariko wacu rero ni uko dufite intumbero runaka twasetse dushaka kugeraho ari intumbero yo kuvuga ngo Fireman abantu basanzwe bamuzi ifite ibikorwa yakoze uyu munsi niba agarutse noneho agarutse gukora umuziki ariko noneho akarusho akaba ashobora kuzabyaza wa muziki umusaruro nk'uko bamaze kubona ko mu rwanda umuziki umaze kuba akazi ariko birasaba noneho ngo umuntu afite ahantu abarizwa afite umuryango ushobora kumusangamo kugira ngo wa muziki umubyare umusaruro murakoze mwunganiyeho gato ngira ngo nk'uko mubizi umuziki nyarwanda abantu benshi abahanzi benshi muri twe dukunze kungukira mu bitaramo n'ibindi nk'ibyo ngibyo rero njye icyatumye cyankuriye muri takona cyane ni uko mbona ko takona mu bo twagiye tuganira mu bo twagiye dukorana
itandukaniro ririmo ni uko utakona mbona ko ireba na nyuma y'umuziki. Icyo nawe kuri Takona kinini cyane kirenze abandi ni uburyo bwo kubyaza umusaruro ibikorwa byakozwe, kurenza kuvuga ngo tugiye gukora ibintu ibi n'ibi tubikuremo akantu. Oya, ahubwo ibyo wakoze byo byibuze byakubyariye iki? So njyewe icyo navuga rero muri makeya, wenda ngushije kuri point, Takona ikintu nayibonyeho gitandukanye n'abandi ni uko ifite politike yo gucuruza, yo gucuruza cyane kurenza kuvuga ngo kurema ibindi, kuko kurema ibindi n'ibihari nta kintu byabyaye. Ndatekereza ko ntabwo aricyo, ubona ko atari cyo bariho cyane, ahubwo byibuze n'ibyambere byo byakubyara iki. Urabona ko bo bafite inyota yo kurema umuhanzi, gushaka inyungu, gushaka umuhanzi inyungu cyane kurenza kuvuga ngo kumushakira indirimbo, kumushakira video, kumushakira ahubwo kubyaza umusaruro ibintu, kumuha umusaruro w'ibintu yakoze kwa nk'uko mwabibonye nyine. Kuba ubwabyo hano hari Takona, hari Kirani, hari indi shusho ubwabyo n'icyizere bimpa, kubera yuko muri rebo zose nagiye nkorana nazo nta rebo n'imwe nigeze mbona ikorana n'izindi kampani. Wabonaga ahanini bose bareba ngo tugiye gukora indirimbo na video, igitaramo iki n'iki ni cyiza, tuzapasura 50 cyangwa 50 guma, ukabona bose bari kurebera hehe kuri guma ku bitaramo bintu nk'ibyo ngibyo. Uyu munsi rero nta guma ihari, uyu munsi nta n'ibitaramo bihari, ariko still Takona yo hari imenyereka ingi ati ubundi tuzakubyarira umusaruro w'ibikorwa byawe, kuko icyo turiwe twebwe ni ugushaka iterambere ryawe. Mfite icyo nabonye kuri Takona bitandukanye n'abandi ni iterambere rindi bitari ku muziki, n'iterambere rindi ryo mu buzima busanzwe, kugira ngo umuhanzi wabo abameze neza, atari kuvuga ngo ni mu muziki gusa, no mu buzima busanzwe umuhanzi atera imbere kwa. Icyo navuga urakoze. Reka mbigusheho byose ko byakabaye. Bo, uko mubona turi hano twe tuyitakora, turi gukorana na Kirani nk'uko nabibabwiye nyine. Urabona ko tayari amasezerano twayasinye, ubu ngubu ni ukubishyira ku mugaragaro. Ubu rero Kirani mubona hano turi gukorana nayo, ubwo nkaba mfite inshingano zo kugira gute zo bafasha kumenyekanisha ibikorwa byabo, nanjye bakamfasha mu bijyanye no kumfasha byo guteza imbere umuziki wanjye. Ariko ntabwo ari njyewe, ni Takona muri rusange, kuko bibaye Parmani kwa bari kuvuga ngo ndi brand ambassador wa Kirani kandi ntabwo ariko biri. Urabona Kirani nyine yo ni umufatanyabikorwa wa Takona, ariko Kirani ifite ibyo ikora na Takona nayo ifite ibyo ikora. So rero njyewe inshingano zanjye ubwo ngubwo ni ugukorana nabo, ni ugukorana na Takona, abafasha mu kazi kabo nabo bakamfasha mu iterambere ryanjye. Urebye ni icyo ngicyo nasorezaho. Murakoze cyane. Ubusanzwe nubwo uvuze ngo ubuyobozi bwa Takona, ntabwo agiye kubisubiza nk'umuyobozi wa Takona, ahubwo ndabisubiza nk'umwe mu bagize Takona, ariko nk'umuhanzi kuri icyo kibazo cya studio urumva ko nabyumva kurushaho, wenda n'uko umuyobozi yaba yamaze. Dufite studio ikorera Nyamirambo hariya imbere ya Seta, imbere hari etaje ahantu bari mu kantu kwa King James, abantu barahazi abenshi, niho dukoreramo hejuru. Ariko kugeza izi saha dufite producer ni mushya, ntabwo azwi cyane mu muziki nyarwanda, ariko noneho politike yacu ntabwo ari ukuvuga ngo producer wenyine wacu uzakorera Fireman indi ndirimbo birinde ava muri Takona. Umuziki uri open, ushobora gukorera video kwa kanaka, audio kwa kanaka, still ugakomeza ukaba ukiri Takona. Izaturuka iwacu muzazibona, ariko ntabwo amarembo afunze, ntabwo tuzafungira Fireman muri Takona gusa ngo tuvuge ngo ntabwo ushobora kujya kuri kodingi ahandi, bitewe na taci ya producer. Hari igihe uvuga uti nkeneye kariya kantu kari kwa kantu mukajyayo, nkeneye kariya no muri video ni kimwe. Murakoze. Ikindi babishinzwe kugira ngo nk'uko mwabyumvishije uyu mugabo wababwiye, nawe ubwo ngubwo agafata wa musaruro wavuyemo akawukaraga
kabyara umuti noneho sasa. Twishimiye mbere na mbere kuba ubonye abafatanyabikorwa kuko iyo umuntu ashaka kugera kuragirana n'abandi ariko mu biganiro mazi n'isikora n'abagenzi ba nyuma uranye mu itsinda rya Tuff Gangs mwavugaga cyane ku kintu cyo gusubirana no kongera gukorera hamwe kuba ugiye gukorana na Takona tukaba twumva ntacyo bavuga kuri abo bantu mwasaga nk'aho mufitanye umupango w'igihe kizaza ntibigurizamo umugambi wa Tuff Gang ese niba bashobora kugufasha nka Fireman ntibafashe bagenzi bawe nawe ukajya gukorana nabo muzajya mujera gute ibyo winjije cyangwa ibyaje ku izina ryawe kubera Takona no kubera Tuff Gang bo murakoze ngira ngo Tuff Gang ni ikindi kiri ku ruhande ngira ngo njya kugirana n'amasezerano nabo icyo nicyo nicyo twakivuganyeho nabwiye ati mfite itsinda riri ku ruhande Tuff Gang barambwiye ati nta kibazo Tuff Gang yo nta kibazo ebwe nawe Tuff Gang mufite imikoranire yanyu niyo muzakomeza rero kuri TG icyo navuga ni uko Takona ntabwo yanziritse ngo ntabwo nzongera kubonana n'abahungu banjye cyangwa dukorana tuzaba dukorana kugira ngo iby'umusaruro wa Tuff Gang ibyo biri ku ruhande ariko bya Fireman ibyo ni muri Takona ikindi Tuff Gang yo ifite indi mikorere yayo itandukanye kandi n'abatuff gang bose bagiye bafite nabo imikorere yabo nabo bakorana ngira ngo abagenzi banjye wenda nka Jay Polly hari uburyo akoramo ibintu bye hari nabo bakorana Green nawe Doggy nuko ariko nanone twese nanjye urabona ko mfite ibyanjye n'uburyo nkoramo nabo dukorana ariko what comes about Tuff Gang turahura tugakora cya kintu cya TG ibya TG byo bigomba gukomeza nk'uko wenda tuzagenda tubigarukaho ariko sinabivugaho cyangwa mvuge ngo bizakomeza ariko ahubwo turebe ko ntabwo politiki ya Tuff Gang dufite ni ukwirinda kuvuga kuri TG ahubwo wenda tuzabereka ibya Tuff Gang ntabwo tugira ngo tujye tubivuga kuko Tuff Gang yo ntabwo ibyo kuvuga bya Tuff Gang twarabirahagaritse ahubwo turashaka kuzabikora ahubwo n'ibikorwa muzabibona n'ibidakorwa nabwo ubwo ntayo izabihari ariko ntabwo Takona yanziritse ku bijyanye n'abahungu banjye cyangwa inshuti zanjye ariko bya Fireman Fireman ubu ni muri Takona ibi bitari Fireman ntabwo Takona ibireba ndibaza yuko wenda niba ntawe tuzimanye ijambo wenda ushobora kuba turi kugana ku musozo w'ibiganiro byacu mu gihe sinzi niba haba hari ufite n'akabazo ka nyuma wenda yabaza Takona group limited, yo zaino kwa sasa, yana tuli kiasi, kwa kosa.